Ndakubwiye ngo uyu munsi ceceka mu kigeragezo urimo, Imana izi gutabara. Ndi kumva hari umuntu urwaye kanseri. Ndumva atangiye gufashwa, ndumva ari ibyo Imana igiye kuzitura. Wewe udukurikiye kuri uyu mwanya, kuri uyu mugoroba, hakira imbaraga z'Imana, kuko Imana yatabaye igitoki cyo mukwe, nawe niko Imana igutabaye. Wewe wa mubyeyi we, wewe uri mu kibazo, waba ari gusohora mu nzu, akira ineza y'Imana, akira kongera gufata, afata uyu mugisha w'Imana, fata umunezero w'Imana. Nubwo intambara nyinshi ku buzima bwawe, ugiye kunesha. Turasenga, turasenga. Yeneneboheleseka. Itanga amazu, Imana itanga amazu, Imana ivanaho uburwayi, Imana ivanaho karande, Imana ivanaho ubukene. Imana kuntu ikora, iyo wasenze Imana, ntabwo Imana yakugenda mu mwenda. Noneho rero uyu munsi, Noneho uyu munsi, ndakubohoye, ndakubohoye, ngukureho, ngukureho, iminyururu, iminyururu, iri ku maboko yawe. Iri ku maboko yawe. Nushaka ko tujyana Ushaka ko i tujyana Babuloni, i Babuloni, uze tugende, uze tugende, nzakugirira neza. Nzakugirira neza. Ariko nudashaka Ariko nudashaka ko tujyanayo, ko tujyana, urorere, urore, dore igihugu cyose dore igihugu cyose kiri imbere yawe, kiri imbere yawe, aho ubona aho ubona hakubonereye, hakubonera, ariho aba ariho ujya. Imana ibohoye umubyeyi, Imana ibohoye umugabo, Imana ibohoye umukobwa kuri uyu mugoroba. Mbebigi ingutiya, Imana idodesha iribaya, niyo itanga amahoro, umuntu akaryama agasinzira. Rene Bose baza kubohoye. Akira kubaho. Baza kubohoye. Akira ubuzima. Satani irekura. Rene Sedebo. Rebo. Uburwayi bugende. Totaya. Zigende. Menias. Haleluya. Haleluya. Noneho rero, Rene noneho rero uyu munsi Imana irakubohoye. Noneho rero uyu munsi Imana irakubohoye. Noneho rero uyu munsi Imana irakubohoye. Uyu munsi, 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 noneho rero uyu munsi Imana irakubohoye. Imana irakubohoye. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, umuriro w'ijuru ndimo. Yesu nashimwe. Muraho, muraho mwese. Amazina ni Prophète Rudomo rw'Imana. Imana ibahe umugisha. Abari hanze, Canada, Amerika, ndabasuhuje mwese, n'abari muri Afurika. Rero muri kano kanya tugiye gusenga Imana, kandi nzi ko hari ibintu byinshi Imana igiye kwica. Imana ibahe umugisha. Reka no mugezi wawe nawe yivuge. Imana ibahe umugisha. Haleluya, Yesu nashimwe. Amazina yanjye ni Twakizimana Bosco, nkaba mperereye mu Rwanda, mu majyaruguru y'u Rwanda, mu karere ka Musanze. Rero ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ibagirire neza, ibambike imbaraga kuri uyu murimo. Rero tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Rero utege amatwi iri jambo rigera aho rigukura. Iri jambo, ikibazo urimo, ikibazo umaranye imyaka n'imyaniko byaranze, wongere wakire imbaraga z'Imana, wongere wakire ubutabazi mu izina rya Yesu, kuko ari ibyaguhambiriye, hari ibyakuzituye, ariko uyu munsi ugiye kubona imbaraga z'Imana, ugiye kubona ikintu kigiye guhinduka ku buzima bwawe. Haleluya. Rero nebo enesika, uyu munsi imbaraga z'Imana zongeye zikugarukeho, ubushake bw'Imana bukugarukeho mu izina rya Yesu. Nubwo ubona byararangiye, nubwo ubona intambara ari nyinshi ku buzima bwawe, intambara zirangirira ahangaha. Waba uri muri Amerika, waba uri muri Canada, waba uri muri Zambia, waba uri hose ku mugabane wa Afurika, ndakubwiye ngo uyu munsi ceceka mu kigeragezo urimo, Imana izi gutabare. Imana yo muri kugirire neza, kandi Imana igutabare. Uyu munsi ukuboko kw'Imana kongeye kukugaruka mu izina rya Yesu. Murakoze, Imana ibaha umugisha. Imana iguha umugisha. Mana, mu izina rya Yesu, uri Imana yacu, Imana izi ubwenge. Izina ryawe Urakoze rishimwe. kuba wabanye natwe turi mwa kano Rero ijambo. Nebo Enesika. Irukana imbaraga zose Imbaraga z'umwijima z'umwasi. mu izina rya Imbaraga Yesu Kristo w'i z'ibyoherano. Nazareti. Mu izina Reka uganze rya ku Yesu. buzima bwacu. Rero Irukana Nebo amajwi yose y'umwanzi Petero mu izina Kademoni. rya Yesu Kristo Mu w'i izina rya Nazareti. Yesu Kristo. Turasenga cyane ngo uzubane natwe. Turaguhamagaye. Mwami, tugire neza. Turakuraritse. Uganze ku buzima bwacu. Uyu mwanya. Irukana imbaraga zose Mu izina z'umwijima. rya Yesu. Mu izina rya Yesu Kristo. Turasenga cyane, uhindure ubuzima, uhindure amateka, uvaneho uburwayi, uvaneho ikibazo, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze kubikoze, kubanye natwe, gutanga umugisha, kandi uzubane natwe, uturengere, ukize abarwayi, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Turabasuhuje rero, Imana ibahe umugisha, kandi Imana iganze ku buzima bwacu n'ubwanyu. Umugisha w'Imana ubazeho ubone bushasha. Rero mu jambo ry'Imana rivuga ngo Imana iguhe umuhesha. Hariko Imana iguhe umuhesha ku kibazo cyawe. Aho umaze iminsi baragushize, Imana irakuvana. Iyo Imana ivuze umuhesha, Imana ikora imirimo n'ibitangaza bikomeye cyane. Iyo umuntu afite urubanza cyangwa afite aburana, ngo iyo amaze gutsinda bamuha umuhesha. Nawe uyu munsi Imana iguhe umuhesha ku kibazo cyose ufite, Imana iguhe umuhesha. Imana izana umuhesha mu izina rya Yesu. Imana iracyakora, Imana iratabara, Imana irakiza, Imana ishoboye byose. Rere nebo enesika. Profeta gitoki cyo mukwe, umuntu yarambwiye ngo ntabwo Imana igikora. Yarambwiye ngo Imana musenga, aravuga ngo ntabwo ndabona Imana ikora n'umunsi n'umwe. Mbaza Profete Ezekiyeli, pasiteri, nawe ngo: "Pasiteri Ezekiyeli, ko abantu bambwira ngo ntabwo Imana ikora, kandi hari ibihamya ko Imana ishoboye byose?" Ndavuga ngo: "Mbese inama nababwira ni iyihe?" None pasiteri Profete Gitoki, mbwira ukuntu Imana ikora. Imana kuntu ikora, iyo wasenze Imana, Haleluya. ntabwo Imana yakugenda mu mwenda. Imana ishimwe. Barambwiye ngo nzapfa nirukanka ku musozi, ngo nzapfa nta n'urugo. Imana ishimwe. Ariko ndi kumva mfashijwe. Yego mama. Nuko Imana irambwira ngo muri 2016, Imana iravuga ngo: "Mwana wanje, nzaguha urugo rw'umugisha." Haleluya. Imana yongera irambwira ngo: "Mwana wanjye," ngo, "nzaguha inka." Rere nebo enesika, mfite ikimenyetso kirenga kimwe. Imana ishimwe. Imana izangirira neza. Haleluya, haleluya. Nshatse kukubwira ngo weho, Edebo. rere nebo enesika, Imana ishimwe cyane. wowe dukurikiye uyu mwanya, kuri uyu mugoroba, hari imbaraga z'Imana zakongera zikakugarukaho. Hari ibyakuyobeye, hari ibyagucanze, hari ubwo umurozi yakwibesheho, ariko bwira uwo murozi ngo pardon, kuko icyo Imana yakuvuzeho ntaho kijya, kirahari. Ubwo munsi mfite ubuhamya buvuga ngo ari aho Imana yamvanye, kandi ari naho Imana yangejeje. Ba Profete Gitoshye cyo mu Imana ishimwe. Hari Imana yakuvanye yafatika, kandi hari ibintu byinshi Imana yakwiciye. Dutangariza abantu bose, waba urwaye, byaba byagucanze, waba nta jambo ufite, waba byakuyobeye, nkubwira ngo nakura Imana itavana. Rere nebo enesika. Nakura Imana itavana umuntu, nakura Imana itavana umuntu. Narakubonye Mana, nakura Imana itavana umuntu. Haleluya. Nakura Imana itavana umuntu, nakura Imana itavana umuntu. Narakubonye Mana, nakura Imana itavana umuntu, nakura Imana itavana umuntu, nta Imana itakuvana. Ahantu Imana We itakuvana. Ku kibazo ufite, Ku kibazo iyo umaranye Imana imyaka yavuganye nawe, irakubwira ngo nzakugirira neza. Yego, nyiri. Irakubwira ngo nzagutabara. Irakubwira ngo nzakugota. Imana ntabwo Imana ibesha. Ntabwo Imana ibesha. Umuntu umwe yambwiye, arambwira ngo: "Umva domoro, iyo Mana uhora uvuga ngo irakora, iratabara," ati, "ntabwo ndayibona." Ndamubwira ngo icya mbere Imana nibesha, oya. Icya kabiri, igira imbabazi. Icya gatatu, ijambo yivugiye ubwayo irikurikirana imyaka ibihumbi. Rere nebo enesika. Ndamubwira ngo ndibuka umunsi umwe. Imana ishimwe cyane. Ndavuga ati Prophète Gitoki, ndabyibuka, Imana imubyanga izamuha inzu. Imana iravuga ngo: "Mwana wanjye, nzaguha inzu." Ndabyibuka, ntabwo narinze ahantu inzu yafi njya guhora mbona Imana iguhaye inzu y'umugisha. Amen. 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 Mbona ubaye, mbese mbona Imana ikugize iki, mbese umuntu ukomeye. Wabyumvishe? Ndi kubyumva. Ndamubwira ngo iyo atabaye Prophète Gitoki, Amen. ndavuga ngo nanjye yamaye iryinyo, Imana ikamvanaho imihanga. Amen. Kandi ngo: "Mwana wanjye Rudomoro, nzagutera iryinyo." Nayo mfite umuhanga wa metero nasamye wacamo kaburimbo. Ndavuga ngo: "Mwana wanjye Rudomo, ni Imana itanga amenyo." Amen. Amen, ariko. Imana irambwira ngo nzakugira neza. Imana inkubitiye iryinyo, ubu nta gihanga mfite. Imana igira neza. Impamvu bakwise Prophète Gitoki cyo mukwe ni ukubera iki? Prophète Igitoki cyo mukwe nuko nari mfite igisuzuguriro. Rere nebo enesika, nari mfite igisuzuguriro, namaranye imyaka n'imyaniko ndara mu nzu nyagirwa, ndara mu gikoni cy'amategura sha. Guhera 2015 kugeza 2020, Imana irambwira ngo: "Mwana wanjye, nguhaye inzu." Haleluya, haleluya. Nta n'ibati mfite, nta n'itafari mfite. Irakubwira ngo: "Mwana wanjye, ngo mwana wanje, nguhaye inzu. Imana iguhaye inzu. Turasenga, turasenga rena nebo enesika. Itanga amazu, Imana itanga amazu, Imana ivanaho uburwayi, Imana ivanaho karande, Imana ivanaho ubukene, inzu ituraga. Naranyagirwaga, ndavuga ngo: "Wa Mana we, nzava muri iyi nzu maze kubona inzu wambwiye, nintayibona sinzayiva." Hadasize amezi 4, Mana bambwira ngo: "Genda ucukure umusingi." Ndavuga ngo: "Wa Mana we, wa Mana, ndagenda ncukure umusingi nta mabati?" Irakora gucukura umusingi na bitanu ufite. Nta na bitanu ufite. Imana ifite imbaraga nyinshi. Mana irakora. Ngo cukura umusingi. Ngo nicukure umusingi. Nta na bitanu ufite. Nta n'5000. Mu yandi magambo, Imana ifite inzira nyinshi utakekaho zaca. Aba bantu badukurikiye, mbwira umuntu uri mu kibazo cy'inzu. Oya, mubwire. Umuntu Rabasota sego. Reye nebo enesi. Haleluya. Nubwo bari kugusohora, Haleluya. nubwo hari ibikangisho, Haleluya. ariko uyu munsi, kuri uyu mugoroba, kuko Imana yampaye inzu, Imana ikampa ikibanza, nta kibanza nari mfite, ikibanza gifite 25 kuri 25 mu butambike, mu buzamuke kuri 15 kuri 15. Ubu nitwa Prophète Gitoki cyo mukwe. Njye igitoki ngikuye mu kwanje, ntabwo nyagirwa. Igitoki rero wowe ugikuramo kwawe. Ngikura mu kwanjye. Ndibuka umunsi umwe Imana yarambye ngo: "Umva Prophète Rudomo rw'Imana, nzakugirira neza." Amen. Namburaga inkweto yitwa Papa Kibwa yacitsemo ndani. Papa Kibwa, ndi umugabo mfite umwana n'umugore, nkambura Papa Kibwa. Amen. Nambaye ipantaro yacitse ku bibuno. Yarambyaga ati: "Mwana wanjye, nzakwambika, nzakugirira neza, kugira neza, nzakwagurira imbago." Nzakwagurira imbago. None ubu ndatambuka abantu bakikanga. Bose bakikanga. Ntabwo ujya ubesha, Mana, ntabwo ujya ubesha. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubesha, ntabwo ujya ubesha, Mana, narabibonye. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubesha, ntabwo ujya ubesha, Mana, ntabwo ujya ubesha. Iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubesha. Mbeba ingutiya, Imana idodesha iribaya. Niyo itanga amahoro, umuntu akaryama agasinzira. Imbeba ijya ingutiya, Imana idodesha iribaya. Niyo itanga amahoro, umuntu akaryama agasinzira. Imana irambya ngo: "Mwana wanje, ibyo Mwana wanjye. Ibyo bikweto wambaye nibyo Ibyo bipataro ugiye bikweto. kubica." Ijya ubu uri kwambara agashati keza. Twongeye cyane, amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yeboto. Rerelepo enesika. Abazone. Rerelepo. Ndi kumva hari umuntu urwaye kanseri tugiye Ndumva gusenga. agiye gufashwa, ndumva ari ibyo Imana igiye kuzitura. Wewe udukurikiye kuri uyu mwanya, kuri uyu mugoroba, hakira imbaraga z'Imana, kuko Imana yatabaye igitoki cyo mukwe, nawe niko Imana igutabaye. Wewe wa mubyeyi we, wewe uri mu kibazo, wowe bari gusohora mu nzu, akira ineza y'Imana, akira kongera gufata, afata uyu mugisha w'Imana, fata umunezero w'Imana. Nubwo intambara nyinshi ku buzima bwawe, ugiye kunesha. Imana ishimwe cyane. Rerenepo. Edebo, ndi kumva hari umuntu urwaye kanseri utazi guhaguruka ngo yivane mu nzu, ahubwo baterura. Imana ikambya ngo ubwo burwayi bw'uwo muntu tugiye gusenga mu kanya, tuvanaho izo mbaraga z'umwijima. Undi muntu urwaye ibibyimba byo mu nda, nguha amakuru afatika, Imana iravuze ngo ikibazo ufite Imana iragikemuye, wakire gutabarwa. Twongere cyane, amen. Amen. Asi edebo. Rerenepo. Undi mubyeyi Enesika. umwe ufite Yego, umwana papayi. ufite ikibazo, Yego. afatwa n'ibintu umwana yavuye ku ishuri, Imana iravuze ngo ikibazo ufite Imana iragutabaye, Imana iragutabaye. Kumva hari Izina rya Imana ihinduye. Imana irambwira ngo hari abantu turasengera. Nabaje porofete Ezekiyeli, ndamubwira ngo Imana iri mu kazi kandi Imana iri gukora. Ndamubwira ngo: "Pasiteri, ko mbona ibintu byacanze abantu basenga, cyangwa abantu benshi ko byabacanze, ko Satani yafashe umugozi muremure azirika abantu b'Imana?" Ndavuga ati: "Wowe nk'umutambyi, mushumba, pasiteri, ibi bintu tubigenze gute?" Arambwira ngo icya mbere ni ukwizera no gusenga Imana. Iyo wizeye ko Imana itabara, iyo wizeye ko Imana ikora, iyo wizeye ko Imana isubiza, Imana iragutabara bya nyabyo. Mu yandi magambo, Imana igutabare aho abantu batakeka inzira. Ubwo burwayi bwawe Imana igutabare. Imana ishimwe, iturengere kandi hano ko Imana ihari. Amen. Kumva hari Imana yagiye ku buzima bwawe kandi Imana hari icyo Imana iri ihabwa kuvuga gikomeye cyane. Hari abantu Imana igiye gukiza. Amen. Hari abantu Imana ivanyeho za kanseri. Nyiribihe. Hari abantu Imana ivanyeho uburwayi. Hari abantu Imana ivanyeho ubugumba, wowe utabyara. Imana iravuze ngo uhere umunsi, Uhereye umunsi, gusama. Akira gusama mu izina rya Yesu. Akira gusama. Rero nebo enesika, nubwo byasi, nubwo ubona uwo mugozi wanjye gucika, Ariko Mana. ariko uyu munsi tariki 16, uyu mugozi uracitse. Akira gusama. Uyu mugozi uracitse. Nubwo byakuyobeye, ukabona nta buzima, ndetse nderetswe ni muri amateraniro. Imana ishimwe. Ku muntu udukurikiye kuri uyu mugoroba, wadukurikiye, Imana irambwiye nkubwire ngo wa mubyeyi ushaka kuva mu rugo, ukabona uru rugo nta mahoro uzarugiriramo, Imana irambwiye nkubwire ngo urugo rwe barusizemo umwana. Imana ishimwe cyane. Rere nebo enesika, uru rugo rwicaremo. Abakubwira ko urugo atari urw'umugisha, uru rugo ni Imana yaruguhaye. Nubwo abantu bashaka kurugusohoramo, nubwo Satani ashaka kurukunyaga, ariko uyu munsi Imana irambwiye nkubwire ngo garukira aho ugeze. Hari ijambo riri muri Yesaya 60 26 umurongo wa 3, aravuga ngo umushikamijeho umutima Imana iramurinda akaba amahoro maze. Yara Imana iravuze ngo umushikamijeho umutima Imana iramurinda ikamutera gusama. Twongere cyane, amen. Amen. Uyu munsi wakiriye gusama mu izina rya Yesu. Amen. Wakira ijambo n'agaciro k'ubuzima bwawe. Papayi. Wumve ko Imana ikurengere. Amen. Wumve ko Imana ibikoze mu izina rya Amen. Yesu. Tugiye guha porofeti. Prophète Gitoki atubwire ijambo ry'Imana. Ndi kumva hari umwuka, hari iyerekwa ndi kumva ari kunjaho. Reka tumuhaye karibu mu ijambo ry'Imana. Imana imuhe umugisha. Intambara zizashira. Twibere mu mahoro. Intambara zizashiraho, twibere mu mahoro. Intambara zizashira, twibere mu mahoro. Ibibazo bizashiraho, twibere mu mahoro. Amagambo gazashiraho, twibere mu mahoro. Ibibazo bizashiraho, tuzibera mu mahoro. Imana ishimwe. Aleluya ariko. Amen. Aleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndi muri aya materaniro. Imana ishimwe. Ndi kumva Imana igiye kubohora. Haleluya. Ndi kumva Imana igiye kuzitira. Imana ishimwe. Ndi kumva muri uyu mwanya Haleluya. ari icyo Imana igiye gukora. Amen. Turi muri aya materaniro. Haleluya. Ngiye kuba mbona ari abantu benshi Haleluya. bari ku musozi. Imana ishimwe cyane. Kandi aba bantu bari ku musozi Haleluya. ni abantu batatu. Imana ishimwe. Aleluya ariko. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ndi kubona muri aya materaniro Imana ishimwe cyane. Imana iri kumbwira ngo Haleluya. umuntu witwa Mukantwari Rere Nebo Enesika aherereye mu ntara y'Amajyepfo, hari icyo Imana ikoze. Imana ishimwe cyane. Rere Nebo Enesika. Nibyo. Hari umusozi Imana igukuyeho, hari umusozi w'ibigeragezo Imana ikuye ku buzima bwawe. Imana ikimara kugukura k'uyu musozi, Rere Nebo Enesika, Imana ishimwe. akira imbaraga z'Imana. Haleluya. Akira ubutabazi bw'Imana. Rere Nebo Enesika, tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Uyu munsi wumve ko ari icyo Imana ikoze ku buzima bwawe. Hari ijambo. Rere Nebo Enesika. Pasiteri, prophète. Yeremiya 40 guhera ku murongo wa 4 haravuze ngo: "Noneho rero uyu munsi Noneho ndakubohoye." uyu munsi. Noneho rero uyu munsi. Noneho uyu munsi. Ndakubohoye. Ndakubohoye. Ngukureho. Ngukureho. Iminyururu. Iminyururu. Iri ku maboko yawe. Iri ku maboko yawe. Nushaka ko tujyana Ushaka ko i tujyana Babuloni, i Babuloni, uze tugende. Uze tugende. Nzakugirira neza. Nzakugirira neza. Ariko nudashaka Ariko nudashaka ko tujyanayo, ko tujyana, urorere. Urorere. Dore igihugu cyose Dore igihugu cyose kiri imbere yawe. kiri imbere yawe. Aho ubona Aho ubona hakubonereye, hakubonera, ariho aba ariho ujya. Imana ibohoye umubyeyi, Imana ibohoye umugabo, Imana ibohoye umukobwa kuri uyu mugoroba. Akira imbaraga z'Imana. Mana iravuga ngo: "Noneho rero uyu munsi, Noneho uyu munsi, ndakubohoye." Ndakubohoye. Mu yandi magambo, Mu yandi magambo, Imana ibohoye ubuzima bwawe. Akira ubuzima. Aho ibyagucana, Akira amahoro. Imana irakubohoye. Akira amahoro. Cyane, amen. Amena. Raba tota. Ereyebo. Rebo zone. Ereyebo. Neya. Enesika. Uyu munsi Imana irakubohoye. Imana irazituye. Uyu munsi Imana irakubohoye. Imana irateye. Uyu munsi Imana irakubohoye. Ereyebo. Uyu munsi Imana irakubohoye. Akira Uyu kubaho. munsi Imana irakubohoye. Akira ubuzima. Satani irekura. Ereyebo. Sedebo. Rebo. Uburwayi bugende. Totaya. Ingorane zigende. Menias. Haleluya. Haleluya. Noneho rero uyu munsi. Ereyebo. Noneho rero uyu munsi Imana irakubohoye. Noneho rero uyu munsi Imana irakubohoye. Noneho rero uyu munsi Imana irakubohoye. Uyu munsi, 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 noneho rero uyu munsi Imana irakubohoye. Imana irakubohoye. Umva uko Imana iri kumbwira. Turimo gusenga, ngiye kubona mbona iyerekwa rifite uburyo bubiri. Mbaza Imana impamvu by'iyerekwa. Imana irambwira ngo: "Uyu munsi uri kudukamera, ariko Imana igiye kukuremera igitangaza Amen. mu biganza byawe." Amina. Imana irambwira ngo igiye guca inzira aho zitari imbara, abantu Imana igiye kuzamura. Irambwira ngo surprise of joy ni igitangaza Imana ikoreye ubuzima bwawe utazibagirwa n'umunsi n'umwe. Imana irambye ngo ni ukuri, Imana ikoze igitangaza ku buzima bwawe. Amen. Twongere cyane, amen. Amen. Noneho rero, Noneho uyu munsi, uyu munsi ndakubohoye. Ndakubohoye. Uvaneho Uvaneho iminyururu iminyururu iri ku maboko yawe. Ku maboko yawe. Ushaka ko tujyana Ushaka ko tujyana i Babuloni, i Babuloni, uze tugende. Uze tugende. Nzakugira neza. Nzakugira neza. Ariko nudashaka Ariko ko nudashaka tujyanayo, ko tujyana, urorere. Urorere. Haleluya. Haleluya. Mu yandi magambo, uyu munsi Imana irakubohoye. Imana irakubohoye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngiyo mirindi ni yande we? Iyo mirindi ni ya Aye, ngiyo mirindi, iyo mirindi. Mirindi. Yeye, ngiyo mirindi, iyo mirindi. Iyo mirindi ni ya Haye. Haleluya, haleluya! Ndikumva Imana igiye kubohora. Ngiyo mirindi, ngiyo mirindi. Iyo mirindi ni ya papa. Ngiyo mirindi, iyo mirindi. Iyo mirindi ni ya papa. Ngiyo mirindi, iyo mirindi. Hey, iyo mirindi ni ya Ngiyo mirindi, iyo mirindi. Iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni ya papa. Ngiyo mirindi, iyo mirindi. Iyo mirindi ni ya papa. Ngiyo mirindi, iyo mirindi. Haleluya, haleluya! Ngiyo mirindi, iyo Yaremo. Ngiyo mirindi, iyo Haleluya, haleluya! Semeni. Haleluya! Kumva Imana igiye kubohora, kumva Imana igiye kuzitura, Imana igiye kuzitura ababyeyi, Imana igiye kuzitura abasore. Nubwo byagucanze, nubwo byagukomereye rere nebo enesika, hari izindi mbaraga zikugarutseho. Rikumva hari izindi mbaraga, rikumva hari icyo Imana igiye gukora. Imana igiye kuzitura kuri uyu mugoroba enebo enesika. Mana, umva gusenga. Mana, umva gusenga, Mana we. Umva gusenga. Mana, umva gusenga. Umva gusenga, Mana we. Umva gusenga, Mana we. Umva gusenga. Konje cyane, amen. Amen. Noneho rero uyu munsi, Noneho uyu munsi, uyu munsi Imana iragutabaye. Imana iragutabaye. Imana irakubohoye. Imana irakubohoye. Wakire gukira. Wakire kuba Rere nepo enesika. Ibyo bashumangiye ku buzima bwawe, Byose. iyo Imana iravuze. Imbavuze ngo Noneho rero, noneho, noneho rero, noneho Imana irakubohoye. Imana yakubohoye. Wakire gukira. Zose zihunge, byose bihunge. Rere po enesika, rere nepo enesika. Mbonye hari umuntu wabuze akazi ari Canada. Ah, nta kazi agira. Yego papayi. Shaka navuga amazina ye. Imana irambwira ngo uhere umunsi ryari? Uyu munsi. Uyu munsi Imana irambwira ngo itanze akazi. Vuba byihuse. Vuba. Mu bantu bazashima, Imana irambwira ngo nawe azashima. Amina. Noneho rero uyu munsi, Noneho uyu munsi, iyo Imana yakubohoye, irakubohoye. hari ingoyi Imana igiye Ari ingoyi Imana iciye. Hari ibyo Imana igaruye. Hari ibyo Imana igaruye. Imana ibohoye, iyo ivuze ngo ndakubohoye, ikibazo cyose wari ufite, Amina. birangira Imana igutabara. Amina. Ikintu kimwe Imana uko Imana itubohoye, Amina. Imana ibohoye buri muntu wese uri kuri iyi televiziyo, amen. Amina. Yari Imana iravuze ngo irabohoye. Irabohoye. Bya Yesu. Amina. Mana we, noneho rero uyu munsi, Ndakubohoye. Imana yabwiye Aburahamu, iramubwira ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye. Amina. Iramubwira ngo uko ubona umucanga wo ku nyanja, uyu mucanga wose ndetse n'inyenyeri, Amina. niko nzagira urubyaro ruzagukomokaho. Amina. Imubwira ijambo rikomeye cyane, iramubwira ngo naho imisozi yazikuba, naho abanzi bahaguruka, iramubwira amagambo afatika. Iramubwira ngo dore ndavuze, uzaba umuntu ukomeye. Nongere nkubwire ngo intambara wicayemo, Yego papa. ikibazo cyose wicayemo, Ikibazo urimo, ikigeragezo wicayemo, intambara urimo, ibyo ntabwo byatuma Imana itagutabara. Amen. Mu bantu bagiye gutabarwa urimo, mu bantu Imana irengeye urimo, mu bantu Imana igiriye neza urimo, wakira kongera guseka. Hari amashimwe afatika Imana iguhaye, ishuri wicayemo, intambara wicayemo, Rere nepo enesika. Ibibazo, aho bagushyize, aho bakurambuye, Aho ngaho. baratongereye, ndetse baravanze. Yego, papa. Imana iravuze ngo Iravuze ngo sohoka, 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 sohoka. Uyu munsi Imana iragutabaye. Amen. Ndi kumva hari aho Imana ikuvanye, ndi kumva hari aho Imana igukuye. Amen. Ndi kumva Imana igusekeje. Amen. Imana ikugiriye neza. Intambara ziragiye. Amen. Ikibazo cyose kiragiye. Noneho rero uyu munsi, Uyu munsi, uko Imana ari imbyeyi, guhaye akanya nawe uvuga iyerekwa. Aleluya, ariko. Amen. Aleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndafashijwe kandi ndanyuzwe. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo nejejwe n'Imana mu mutima. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, umuriro w'ijuru ndimo, nsigaye ngendera mu muco w'ukuri, Yesu Umukiza niwe muco. Nejejwe, nejejwe n'Imana mu mutima wanjye. Mbaswe. Amen. Njyewe nta kintu nakongeraho, ndafashijwe. Amen. Ariko kubwo ijambo numvishije ku kibazo nari maranye iminsi, Haleluya, haleluya, haleluya. hari icyo Imana ikoze. Nawe udukurikiye uyu mugoroba, Imana igira uko ibigenza. Waba uri mu Rwanda, waba uri muri Kenya, waba uri muri Tanzania, waba uri muri Zambia, ariko uyu munsi wumve ko Imana ibohoye ubuzima bwawe. Nje nta kindi kintu nakora. Imana iguha umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Abami ba Kabiri, ibice 8, umurongo wa 5 n'uwa 6. Haravuga ngo: "Nuko agitekereza umwami uko yazuye uwapfuye, uwo mwanya wa mugore yazuriraga umwana we abarinjiye aba ego abarinjiye kubw'urugo rwe n'igikingi cye, atakambira umwami. Gehazi ahera ko aravuga ati," Gihazi ahera ko "Nyagasani, aravuga ngo, nguyu wa Mwami, mugore n'umwana we Eliza bazuriraga." Nuko umwami abibaza uwo mugore. Nuko uwo mwami abaza uwo mugore. Aramubwira ati, Aramubwira ati, mwami aramubwira ati: "Mwami ahera ko amuha umutware." Mwami ahera akamuha umutware. Wo umuhesha. Amuha umuhesha. Aravuga ati, Aravuga ati, "Mugarurire ibyo byose, Mumugarure ibyo byose, ibyo yanyazwe, ibyo yanyazwe, ibyo basaruye, ibyo basaruye, uhereye kera uhereye kera, ukageza ubu." Uhereye kera. Iryo ni ijambo ry'Imana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Rege nebo enesika, nubwo hariho Iyo ari Imana iguha umuhesha, ijambo umuhesha ku buzima bwawe. Amen. Sema amen. Amen. Yeee! Umuntu yarambye ngo aravuga ngo: "Umva, umva, umva, umva domo, uzapfa uri ingegera." Arandeba, arandengurutsa, arambwira ngo: "Uzapfa uri ingegera." Nanjye nakwireba ngasanga ndakabwa. Nakwireba pe, nakwireba ngasanga ndakabwa. Imana imbwira ijambo rikomeye. Irambwira ngo nubwo bagusuzuguriye ku musozi, Nubwo bagusuzuguye, ngo utabariye mu mudugudu. Irambwira ngo: "Mwana wanjye, nubwo bagusuzuguye, ndagutabaye." Uwantutse ngo ndi imbwa yaje arambwira ngo: "Félicitations, urasenga burya." Amen. Amen. Imana igiye gukora ikintu ku buryo abanzi bawe baricuza. Amen. Iyo ari Imana iravuze ngo, Iravuze, ikoza agasha k'ubuzima bwawe, ikoza agasha k'ubuzima ku buryo abanzi bawe bose baricuza. Abanzi bawe Amen. bose baricuza. Abagusuzuguye bose, Abagusuzuguye bose. Yaravuze agaciro umuhesha. Hakira umuhesha. Umuheshe ku kibazo cyawe. Umuhesha mu byo usengera. Amen. Umuhesha mu kazi. Umuhesha mu jambo. Amen. Umuhesha muri byose. Twongere cyane amena. Iyo Imana iguhaye umuhesha, ugira umugisha. Iyo uguhaye umuhesha, urabyara. Umuhesha ugira ijambo. Akira umuhesha mu kibazo wari ufite. Amen. Ngakira umuhesha. Reka tureke rero wakira umuhesha. Akira umuhesha, wakira umuhesha, wakira umuhesha, wakira umuhesha, wakira umuhesha, wakira umuhesha, wakira umuhesha. Imana iguhaye umuhesha. Imana irakuburaniye, Imana iragutabaye, Imana irakurengeye. Wakira umuhesha ku buzima bwawe, wakira umuhesha mu gihe ushaka, wakira umuhesha. Ariko wabonye imirimo y'Imana. Ngariko Mana we, waraturengeye. Ngarega Mana we, waraturengeye. Ngariko Mana yanjye, waraturengeye. Harega Mana we, waraturengeye. Wakira umuhesha ku buzima bwawe. Amen. Wakira umuhesha ku byo usaba. Amen. Wakira umuhesha ku byo waka Imana. Amen. Imana iravuze ngo uyu munsi wakira umuhesha. Amen. Mu kazi wakira umuhesha, uyu mu bushomeri wakira umuhesha ugusubiza mu kazi, wakira umuhesha mu izina rya Yesu. Ngakira umuhesha ibyawe wanyazwe, uyu munsi wakira umuhesha. Ni ukuri mbonye hari ikintu Imana ikoze. Amen. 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 Umunsi umwe nagiye ahantu, wari umunsi wa mbere nagiye i Kigali. Ngiye i Kigali ndi kumwe n'umuntu ukomeye, nuko abanjanye muri ascenseur, mbona ndi kuguruka. Ndavuga ati: "Si none wa mugabo ko turi kuzamuka, tugiye mu ijuru, tugiye?" Narenze ascenseur. Imana irambwira ngo: "Mwana wanjye, uko wazamutse ascenseur niko mpinduye ubuzima bwawe bya nyabyo." Amen. Nongere nkubwire ngo ibyo umaze iminsi uri gucamo, ubukene, intambara, ibigeragezo, Imana ije kugutabara. Amen. Amen. Wakire gutabarwa mu izina rya Yesu. Amen. Wavuga neza y'Imana, Imana yakuvuga. Wavuga neza y'Imana, wayivuga. Karibu. Aleluya ariko. Amen. Haleluya. Amen. Nababwiye ko Imana yangiriye neza. Ubu mfite inzu y'amabati 20. Haleluya. Ibigori ndabijya, ibishyimbo ndabijya. Rero nebo enesika ndajya ngahaga, ngasagurira n'abaturanyi bose bakaza bakajya, kubera ko Imana yari yarabivuze. Imana yari yaravuze ngo: "Mwana wanje, bivuge, nzakugirira neza." Ni ukuri. Imana yarabikoze. Imana yavuga ngo: "Mwana wanjye, nguhaye inka y'umugisha." Inka narayibonye, nubwo Satani yabyivanzemo, ariko isezerano ry'Imana ryarasohoye. Haleluya. Ariko nzatunga inka zirenze n'100. Haleluya. Kuko n'Imana yabivuze. Imana ishimwe. Rero wowe dukurikiye kuri iyi televiziyo Girugari, Imana y'amahoro, Imana ikuye muhesha. Haleluya, si umuhesha. Umuhesha. Akira umuhesha. Ugomba Wakira umuhesha, wakira umuhesha. Akira umuhesha. Ya. Akira umuhesha. Umuhesha ni umuntu ugiye kuguhesha ibyo Satani yakunyaze. Iryo jambo. Ibyawe biri mu rukiko. Iryo jambo. Warabuze umuntu wakuburanira. Iryo jambo. Imana igiye kukuburanira. Rero njyewe, Imana y'amahoro itugirire neza. Fata umuhesha. Ikugirire neza. Twongere cyane amen. Imana igutabara. Haleluya. Imana izigushyigikira. Hari ikintu Satani yakoze, arangije aravuga ngo muzapfa ntacyo mwimariye. Arangije aravuga ngo nta buzima na bukeya buzagira, ariko Imana iravuze ngo akira umuhesha ku kibazo wari ufite. Amen. Mu yandi magambo, Imana igiye gukora agashya ku buzima bwawe. Amen. Ni ukuri uyu mugisha wusingire, wumve ko Imana iguhaye umuhesha, wumve ko hari ibyo Imana igaruye, wumve ko hari icyo Imana ikoze. Hari abantu barwariye mu mazu yabo, mu nyumba zabo, batazi kwigendesha. Amen. Hari abantu bafashwe na kanseri zitandukanye, hari abantu batabyara benshi. Imana yaje kumbwira bano bantu ba Profete Gitoki, abantu bose barwaye, hari ijambo Imana iri kubwira ngo tubabwire ngo Imana ije komora. Imana ije komora. Ese uyu munsi? Ndi kumva bava mu mazu bakigendesha. Amen. Aleluya. Amen. Ya Imana iravuze ngo amen. Amen. Imana ikuvanye mu kibazo, wakire gutabarwa mu izina rya Yesu. Amen. Imana ikuvanye mu ishuri. Amen. Ndimo gusoza kuri uyu musozo w'ijambo ry'Imana. Uyu munsi Imana yongeye kugarukeho, yongeye gushyigikire ineza y'Imana ikugarukeho mu izina rya Yesu. Turabakunda cyane kuri uyu mugoroba. Imana ibahe umugisha. Karibu no gusenga. Mana Data wa twese, turi imbere y'ubwiza bwawe, izina ryawe nirishimwe. Ababyeyi, abakobwa, abasore, abana batoya barakubarariye, bari gushima izina ryawe. Mana, turabasengeye. Hari abashaka abagabo, hari abashaka urubyaro, hari abashaka amahoro, hari abo bari gusohora mu maso. Turabasengeye mu izina rya Yesu. Mpagaze mu kwizera, mbaturiyeho umugisha, mbaturiyeho amahoro, mbaturiye kugubwa neza. Abo byacyanze, Mana, ngwino ubicangure. Mana, ngwino ubicangure mu izina rya Yesu. Enebo enesika, bagirire neza kandi ubatabare, ubashyigikire, ubabere ku rugamba. Ni mu izina rya Yesu. Amen. Mwakire gukira mu izina rya Yesu. Shalom. Amen. Shalom.